hari ikintu kigeze kubaho mu 1974 gikozwe na UNESCO dukosora amakosa yaba yarakozwe n'abamisiyoneri b'abazungu baje bazanye idini muri Afrika, bazanye idini ntago bazanye agakiza, ntago bazanye ubutumwa bwiza, bazanye idini kuko idini iteka ryose rifasha abakoloni. Kristo Yesu watumeneye amaraso ngo bamuhinduye umwuzukuru w'abazungu, ngo ni imandwa y'abazungu, ngo niyo mpamvu ko turushaho kuyiterekera ni kwigira imbaraga. Ariko niba twarakurikiye neza, Kanta Diop n'ubundi yavuze ko afite ibimenyetso byose ashaka kwereka abahanga b'isi yose by'uko Egiputa y'icyo gihe yari Egiputa y'abirabura, ashobora gufata umwanzuro ko ababirigi bari abirabura. Ariko siko bimeze, nuko Matonge ari umujyi uhuriyemo abirabura benshi. Rero izo recherche nizo abantropologe bajyaga bakora, bakajya muri ya mijyi yari yuzuyemo abazungu benshi n'abanyamahanga benshi. Iyo bavuze Afurika uba wumva ari ahantu h'ubukene, ahantu hababaje, ahantu hari abantu bagowe. Egiputa ubwayo yigeze gutwara isi yose, Egiputa ubwayo yigeze kuba nk'uko uyu munsi wavuga, ntago wayigereranya na Amerika kuko kwara. Tugomba gutandukanya umuvumo n'igihano. Hari amakosa Egiputa yakoze yatumye Imana, umuvumo ni irrevocable, ni ikintu udashobora kugarura. Ariko igihano ugishyira mu mwana wawe wanateganyije uko uri mu mugenze. Mbere yuko tuza kubona ibihano Imana yavuze kuri Egiputa, tubanze turebe no kuvuka kw'igihugu cya Isirayeli ivukira muri Egiputa. Kubera ko Babuloni yitwaje Bibiliya itera Afurika, ariko mu gutera Afurika ntago bari batuzaniye ubwami bw'Imana, bari batuzaniye ubwami bw'Uburayi, ntago bari batuzaniye Kristo kugira ngo tumwakire, ahubwo bo bari bazanye ikintu cyo kugira ngo badutsikamire, bituma bagoreka ijambo ry'Imana barivugisha ibintu ritavuze. Umbwire bwa bwoko bwavumwe, uburyo Imana itangiye kubwenkorpora mu isezerano rya Aburahamu, kubwinjiza mu isezerano rya Aburahamu, habaho amasezerano yo gushakana no kubyarana. Yosefu singuyu ashatse umunyegiputa kazi birakomeje. Ese Yosefu kujya muri Egiputa byari mu mugambi w'Imana cyangwa ntabwo byari mu mugambi w'Imana? Kuko niba byari mu mugambi w'Imana, ubwo no gushaka umunyegiputa kazi byari mu mugambi w'Imana. Hari ikintu bita le droit du sol cyangwa se uburenganzira bw'ubutaka wavukiyeho. Noneho iyo droit du sol ihuye no kuba wabyaranye n'umuntu wo muri icyo gihugu, uwo mwana automatikoma avuka ari umwenegihugu. Ziriya kwa file zari kwa file z'abirabura nk'uko n'uyu munsi ari kwa file z'abirabura. Nta bazungu bajya basuka kuriya rwose. Ibihugu bikize byose bigira abanyamahanga benshi. Naguha urugero nk'aha mu Bubiligi dufite, mbere yuko abamisiyoneri baza muri Afurika bajyaga mu kintu kimeze nk'ingando, bakabanza bakabatoza uko bagomba kuvuga Afurika mu byanditswe. Ni naho havuye iriya consensus cyangwa kuriya kwemeranywa k'uburyo abazungu bazanye ubutumwa bwiza babibye imbuto y'uko Egiputa ivuga ibyaha, bafite umwuka wo gushaka gutandukanya Imana ya Isirayeli n'umuntu wese witwa ko ari umunyafurika. Azatujyana muri ya mazu meza yaduteguriye, nitugerayo tuzahora turirimba. Nzaba kumwe na Eliya, nzaba kumwe na Aburahamu, tuzahora turirimba ushimwe. Reka tugusuhuze nshuti mukundwa ubana natwe buri munsi kuri iki biganiro bitambuka kuri Iron TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Turagusabira umugisha mwinshi aho uri. Turasuhuza abantu bose bari mu bihugu biri hano muri Afurika, abandi bari ku mugabane w'u Burayi, mwese tutarondora mukurikira ibi biganiro, ndetse turasuhuza n'abari ku mugabane wa Aziya, umugabane wa Amerika ndetse n'umugabane wa Oceania. Tubifuriza amahoro n'umugisha bitangwa na Kristo Yesu umwami wacu, kandi amahoro Imana itanga akomeze kuba mu ngo zanyu, mu buzima bwanyu, mu mitima yanyu. Tunejejwe n'Imana umutima kongeye kuduha akanya rero kugaruka mu kiganiro cyacu Menya Nibi hamwe na Mama Clarisse uturuka Belgique. Reka tumuhe ikaze Mama Clarisse, umeze ute? Turashima Imana. Abantu benshi bakwita umukobwa, akaba atuzatubwira wa mukobwa mwanire kuri hano, mama ntabwo baremera kuri umumama.
Ndumu mama ubwo mukuru cyane. Oya reka ndeke gukabya. Ndumu mama ndetse utari wabana baki. Abantu rero bakora kuba ngira ura mukobwa niho yandura no mumama. Ubwo rero washakunye niba uri mumama koko. Cyangwa se utari washaka. Ndumu mama nishimwe rikomeye nshimira Imana ko yangiriye icyo cyizere. Ya nkaba ndi umubyeyi w'abana batatu kandi nubatse urugo kandi ndumva twarabivuze dutangira ahubwo kenshi dusigaye dutangira tugahita dufashwa tukikomereza buri munsi ahora haza abandi bantu bashya n'igihe abakira basa nk'abagenda bakaza bashyashya rero kandi ubanza hari ukwiye kuzaza wivuga buri gihe uko ugiye gutambutsa ikiganiro ya rero tuguhaye ikaze cyane kuri Iron TV mu by'ukuri abantu benshi baba bafite inyota cyane yo kumva ubutunzi Imana gushyizemo kuko hari abantu baba barimo kutwandikira ni bose bavuga ati se Clarisse kuki utamuha ibiganiro bya buri munsi kugira ngo dukomeze tumwumve bo ndavuga ni nzamubwira rero ababwira impamvu ataboneka kuki utaboneka erega hari amagambo meza ari mu ijambo ry'Imana bavuga ngo Imana yaduhaye ubwo butunzi mu nzabya zibumba. Izo nzabya zibumba rero ziroroha cyane zigira byinshi bizifata ku buryo icyo Imana yagushyiramo cyose iriya ranja kikaguma mu rwabya rw'ibumba kugira ngo utagera ahantu ugira ngo hari ikindi kintu uri cyo cyangwa hari ikindi kintu uzi cyangwa hari sinzi niba uri kumva icyo nshaka kuvuga rero urwo rwabya rw'ibumba Imana yemera ko hari ibyo ruhora rubamo hari ibirugose hari ibirugoye rero bidatuma ya jyewe nk'urwabya rw'ibumba mbasha kuboneka icyo gihe cyose ubushize twavuze ku by'igihugu kiroga umuntu aba ari aha agomba gushaka ubuzima ari umubyeyi ari umugore mu rugo ntago biba byoroshye ariko ndashimira Imana se umwami wacu Yesu Kristo ko no muri ibyo bikomeye gutyo iriya ranje katubonera akanya tukagirirwa umugisha wo kuba twaganira tugakora nk'iki kiganiro buriya niyo bikunze rimwe mu cyumweru ngira ngo wowe ubibona ko ari nk'ikintu cy'igitangaza kibaye ubahaye ubuhamya bw'ukuntu dusubika dusubukura dupanga bipfa tugerageza ariko igihe gikwiriye iyo gisohoye Imana ica inzira bikemera nibyo rwose ngira ngo abantu barabyumvise turabwira abadukurikiye yuko tugarutse mu kiganiro cyacu menya nibi kandi tukaba turi ku kiganiro cyitwa Afrika ubuhanuzi ni iki Imana ivuga kuri Afrika ni iki Imana yavuze kuri Afrika ese ubundi ni iki abantu bayivugaho ni iki se Satani wayivugaho kuko hari uburyo Afrika yafashwe n'ikindi kintu kibi ariko iyo turimo turiga tureba turabona ko ahubwo Afurika ari nk'umutima w'isi nkurikije ibintu maze kugenda nyumvaho ni nk'umutima w'isi w'ubutunzi isi yose yakabaye ifataho nayo ikarya hanyuma rero hakwiyongeraho ikiremwa muntu arayise ubushize yaratubwiye ati ibintu biraryoshye ahubwo twebwe Imana yaduhaye uruhu rwiza cyane turi n'abeza abanyafurika ariko sinavuze ko abandi ari babi ako ngako ni uko kitondera turi beza koko pe ariko ntabwo bivuze ko abandi ari babi ntabwo ari ko wavuze ariko nanone kandi nyine umuntu none se ubundi yavuga ngo ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda niba wikunda zo kuko itakwivugaho ibyiza kubera iki se ntabwo abandi nabo tuvuze ko ari babi nabo ni bagenzi bacu hanyuma rero ubushize ngira ngo twavuze kuri Afurika tuvuga bari abahungu batatu ba Nowa se n'abasukuru babo uburyo bagiye bigabanya iyi si cyangwa n'uburyo hari abaje muri Afurika ngira ngo twatugeze ahantu haryoshye uvuga ati turashaka kuzareba iki noneho turase neza kuko Imana yavuze kuri Afurika n'ibigiye kuyibaho byinshi ibi ni ibintu byiza abantu bashaka kwiga bakwiye kumenya kandi bigatuma ibyiringiro byabo bumva bifite ikintu byubakiyeho twabonye ko hari umwuka wabaye mu bantu bo muri Afurika ari nayo mpamvu nyine benshi yumva ko kubaho neza ari ukuva muri Afurika akajya mu bindi bihugu by'i Burayi za Amerika n'ahandi ariko
naje kubona ko Afurika ahubwo iryoshye cyane kuyibamo ni byiza hanyuma Clarisse tuguha ikaze kugira ngo wongere use nk'uko introduction cyangwa se usubire mu gatoya ku byo tuba twavuze ubushize tubone kwinjira no gusobanura ibindi reka tutaratangira tubanze twiragize Imana kugira ngo ibane natwe bigende neza ya data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo turagushimira ku bw'ubu buntu bawongeye kutugirira kugira ngo uwiteka tuganire kuri iri jambo ryawe ijambo mwami Imana ryuzuye ubwenge ijambo ryuzuye guhishurirwa kandi ryuzuye ubuhanga mwami Imana ijambo umuntu arebamo akamenya neza imigambi ufite ku bantu nuko mwami ndasenze kugira ngo uzubane natwe dutangirane nawe mwami dusozanye nawe kandi uwiteka buri wese akumve muri aka kanya tugiye kumara ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Amen. Ubushize ngira ngo twahereye ku ijambo ryo mu migani rivuga ngo mwana wanjye ugira ubwenge kandi unezeze umutima wanjye kugira ngo mbone icyo nsubiza untutse. Aho niho twahereye dusobanurira abantu ko hari courant irimo izamuka y'abantu bafite gutuka Imana mu mitima yabo bafite gutuka Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo kandi cyane cyane bahagurukanye umwuka wo gutandukanya Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo n'umuntu wese witwa ko ari uwo mu rubyaro rwa Hamu bafite umwuka wo gushaka gutandukanya Imana ya Isirayeli n'umuntu wese witwa ko ari umunyafurika cyangwa se afite uruhu rwirabura kandi mu by'ukuri nk'uko twabibonye turimo tuganira kuri Babuloni ibintu bashingiraho bifite ishingiro ariko bakomeza gukora ikosa Babuloni yakoze kubera ko Babuloni yitwaje Bibiliya itera Afurika ariko mu gutera Afurika ntago bari batuzaniye ubwami bw'Imana bari batuzaniye ubwami bw'Uburayi ntago bari batuzaniye Kristo kugira ngo tumwakire ahubwo bo bari bazanye ikintu cyo kugira ngo badutsikamire bituma bagoreka ijambo ry'Imana barivugisha ibintu ritavuze niyo mpamvu twihaye aka kanya ko kugira ngo tugarure ibintu mu buryo dukosora amakosa yaba yarakozwe n'abamisiyoneri b'abazungu baje bazanye idini muri Afurika nkunda kubitsindagira ko bano bantu bazanye n'abakoloni bazanye idini ntago bazanye agakiza ntago bazanye ubutumwa bwiza bazanye idini kuko idini iteka ryose rifasha abakoloni gutwara nta hantu na hamwe ushobora kumetiriza abantu utabanje gufata roho zabo niba ariko nabivuga utabanje gufata imitekerereze yabo no kubamanipira mu buryo bwa roho hanyuma rero kuko Bibiliya ari igitabo cyavugaga ukuri kw'ijambo ry'Imana baragifata barakigoreka bagisobanura mu buryo bwo bashaka kubera ko mbere y'uko abamisiyoneri baza muri Afurika bajyaga mu kintu kimeze nk'ingando bakabanza bakabatoza uko bagomba kuvuga Afurika mu byanditswe ni naho havuye iriya consensus cyangwa kuriya kwemeranywa ku buryo abazungu bazanye ubutumwa bwiza babibye imbuto y'uko Egiputa ivuga ibyaha babibye imbuto y'uko Egiputa ivuga umuvumo ku buryo kugeza uyu munsi natwe abanyarwanda natwe abanyafurika iyo turimo tubwiriza tuba tubwiriza tuvuga Egiputa koko nk'umuvumo tuba tubwiriza tuvuga Egiputa nk'ikintu kiraho cyavumwe Imana yateye umugongo kubera ko bo niyo consensus bagiranye kugira ngo baze batwereka ko uwo muvumu turiho ni utumye baza no kudutwara ariko se koko ibyo bintu byari ukuri ariko se koko ya ku ruhande rumwe yenda turaza kugenda tureba mu byanditswe tugomba gutandukanya umuvumo n'igihano hari amakosa Egiputa yakoze yatumye Imana ibategekera igihano runaka ariko iyo uhannye umwana wawe ntabwo uba umuvumye burya umwana umuhana kugira ngo yikosore umuvumo ni irrevocable ni ikintu udashobora kugarura ariko igihano ugishyiramo umwana wawe wanateganyije ukuri mu mugenze nyuma y'uko agishoje ukamubabarira kuko niba igihano kibaye umuvumo na Isirayeli yaba yaravumye kuko inshuro nyinshi twabonye Imana igenda ihana abana bayo ba Isirayeli rero hari ibihano Imana yavuze kuri Egiputa
Egiputa birimo koko no kutugabiza umwami w'umunyamwaga kugira ngo adutware ibyo tubisanga mu ijambo ry'Imana ariko nyuma y'ibyo hari ibindi byiringiro kuko cyari igihano ntago wari umuvumo abo bantu rero no ntaravuga kuri abo bantu rekano ngere haka kantu bibiliya nivuga ngo uwo nkunda ndamucyaha kandi nkamuhanisha ibihano Imana itagukunda ntiyanakwigora iguhana Imana itagufiteho umugambi nta n'igihano cyayo nta n'umwanya igutaho ariko kuko Imana yakunze Egiputa cyane byayiteye no kuyishyiraho ibihano kugira ngo abanyegiputa abanyafurika dutangira twavuze ko ijambo Afurika ritabagaho mu gihe cya Bibiliya ahubwo muri Bibiliya iyo bajyaga kuvuga Afurika bakoreshaga amagambo nk'atatu harimo igihugu cya Hamu harimo Egiputa tubona ko Egiputa ubwayo yari igizwe n'ibihugu byinshi ndetse n'ubwami bwinshi harimo cyangwa se Etiyopiya iyo Bibiliya ikoresheje ijambo rimwe muri ayo akenshi hari ubwo ibivuga Egiputa nk'igihugu cyangwa Egiputa nk'uyu mugabane wacu wose nk'igihugu cya Hamu nk'uko twabibonye muri Zaburi 105 na Zaburi 106 rero igituma turi kuganira aya magambo n'iryo jambo nyine ryo mu migani byo kugira ngo uyu munsi twihinge nk'abana b'Imana tugira ubumenyi runaka tugira bubasha gutuma binyuze muri twebwe Imana ibone ikisubiza abayitutse kubera ko hari abantu bahagurukanye gutuka Imana uyu munsi bavuga ko twebwe ngo twambaza imandwa z'abazungu Imana yacu bayihinduye imandwa z'abazungu Kristo Yesu watumeneye amaraso ngo bamuhinduye umwuzukuru w'abazungu ngo ni imandwa y'abazungu ngo niyo mpamvu ko turushaho kuyiterekera ni kwigira imbaraga ariko niba twarakurikiye neza ubushize mu kiganiro twavuze kuri iyi miryango y'abahungu ba Noa tubona ko aba banyaburayi baturuka ku muhungu witwa Yafeti Yesu akomoka mu rubyaro rwa Heberi Heberi wari wabyaye abaheburayo ariko Heberi akaba ari uwo mu rubyaro rwa Shemu rero ni ugucurika ibintu ubye babishaka cyangwa kubera indi mpamvu kwita Yesu umwuzukuru w'abashafetite cyangwa wabene Yafeti ni ukwirengagiza kuko Yesu ntagavuka kwa Yafeti avuka kwa Heberi mwene Shemu umwuzukuruza wa Shemu ndumva muri makeya ari ibyo twavuzeho dusoreza muri Yesaya igice cya 19 aho twavuze ko turi bugaruke Imana nidufasha turaza kuhagaruka kuko niho harimo isezerano ry'icyo noneho Imana yasezeranyije Egiputa cyangwa Afurika nyuma y'igihano ariko nifuzaga ko mbere yuko tuhagera tubanza tukagira ibindi turebaho nifuzaga ko tubanza mbere yo kugira ngo abantu bajye batwemeza ko Afurika yavumwe tubanze tureba ahubwo Afurika nk'ahantu niyo nation d'Israel cyangwa icyo gihugu cya Israel iryo shyanga rya Israel ryavukiye Afurika nk'igihugu cyakiri Israel mu gihe cy'imibabaro yayo hanyuma kandi iryo shyanga rya Israel rikabasha kuvukira ubwo bwoko bw'Imana bukabasha kuvukira muri uwo mugabane kubera ko iyo bavuze Afurika uba wumva ari ahantu h'ubukene ahantu hababaje ahantu hari abantu bagowe ahantu wagira ngo ni ahantu nyine havumwe ariko ntago ariko kuri ku ijambo ry'Imana ukuri ku ijambo ry'Imana kutwereka ko Egiputa yigeze kuba umugabane ukomeye Egiputa ubwayo yigeze gutwara isi yose Egiputa ubwayo yigeze kuba nk'uko uyu munsi wavuga wanayigereranya n'iki se ntago wayigereranya na Amerika kuko uyu munsi ubona biravanze hari Amerika hari Uburayi hari ibiki hari ukuntu bifite nk'aho bivangavanze ku buryo Egiputa utabona icyo yigereranya nacyo muri iki gihe hanyuma Egiputa kandi ikaba yarabyaye amasivilizasiyo yose tubona yagiye aza nyuma ya Egiputa Egiputa ndi kuvuga nk'uko twabonye ubushize twabonye igihugu cya Hami cyaricyo tubona ko wari uyu mugabane wose wa Afurika kongeraho igihugu cya Kanani cyaje komorwaho ubwo bacukuraga Canal de Suez ariko ndagira ngo mvuge aka kantu gato gusa nk'agaparanteze icyo gihugu cyose cyari igihugu cy'abirabura
nubundi ibyo byo nta n'impaka zikuru nta n'impaka bijya bikurura kuko n'aba bazungu bemera ko abuzukuruza bahamu ari abirabura ya ndagira ngo rero mbere yuko tuza kubona ibihano Imana yavuze kuri Egiputa tubanze turebe no kuvuka kw'igihugu cya Isirayeli ivukira muri Egiputa uburyo byagenze kugira ngo igihugu cya Isirayeli ubwacyo kivukire muri Egiputa turibuka twese ko iyo dusenga dukunda kuvuga Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo ariko Yakobo yaje kubyara abahungu 12 umwe muri bo witwa Yosefu na amateka mwese muzi tubona ko iyo bigeze mu itangiriro ibice byaho 37 uhereye ku murongo wa 12 ukamanuka ukagera nko kwa 36 tubona ko bene se wa Yosefu bamugiriye ishyari bamugurisha Abishimayeli bamugurisha ku Bishimayeli Abishimayeli nabo bamujyana muri Egiputa iyo tugeze mu itangiriro 41 tubona ko Yosefu nyuma yo gufungwa nyuma y'ibyo yaciyemo kwa Potifari na muka Potifari arafungurwa akaza agasobanura inzozi z'umwami umwami akishima akamwegurira igihugu cyose yarangiza Farawo amushyingira umukobwa w'umunyegiputa kazi niwumva ukuntu bya yana yatangiye kuvuka umwana w'umwisirayeli waje aturutse Kanani agurishijwe kubishimayeli ageze muri Egiputa ashingiwe umukobwa w'umunyegiputa kazi uwo mukobwa w'umunyegiputa kazi ise yari umutambyi ibyo yatambiraga ubwo ntibabitubwira neza ariko reka dusipoze ko ari imana zo muri Egiputa ubwo biratangiye kwa kwivangavanga ndashaka kuza kubumvisha uburyo byonyine iyi nasiyo ya Isirayeli yari yuzuye abanyegiputa batagira ingano kubera ko icyo gihe nta tegeko bari bafite ribabuza gushakana n'abanyamahanga iri tegeko riza kuvuka nyuma ubwo barimo bagikanani mu gutegeka kwa 2:7 umbwire bwa bwoko bwavumye uburyo Imana itangiye kubwenkorpora mu isezerano rya Aburahamu kubwinjiza mu isezerano rya Aburahamu habaho amasezerano yo gushakana no kubyarana Yosefu singuyu ashatse umunyegiputa kazi birakomeje hanyuma twagera mu itangiriro ibice 46 noneho tubona Yakobo ajya muri Egiputa ngo amanukana n'abantu 70 bari basuhutse kuko ikanani hari hari inzara bari basuhutse basuhukira muri Egiputa icyo gihe Egiputa cyari igihugu cy'uburumbuke ibi ngibi batubwira ngo Afurika ngo ni ahantu h'inzara n'ahantu abantu bapfuye nabi hari igihe cyabayeho Egiputa itwaye isi yose ku buryo abasonzaga bose nta handi batekerezaga gusuhukira hatari muri Egiputa niko byagenze kuri Yakobo n'abahungu be nyuma y'uko abahungu be bagiye guhaha inshuro zingahe muri Egiputa noneho byagezeho barimuka n'umuryango wabo n'abagore babo n'abagaragu babo baramanuka bajya muri Egiputa ese Yosefu kujya muri Egiputa byari mu mugambi w'Imana cyangwa ntabwo byari mu mugambi w'Imana kuko niba byari mu mugambi w'Imana ubwo no gushaka umunyegiputa akazi byari mu mugambi w'Imana kugira ngo nsubize icyo kibazo ndumva nasoma itangirira ibice 15 uhereye ku murongo wa 7 aramubwira ati nijye Uwiteka wakuvaniye muri Uri y'Abakarudaya kugira ngo nzakurage iki gihugu aramusubiza ati mwami Uwiteka icyamenyesha ko nzakiragwa n'iki aramusubiza ati enda iriza y'inka imaze imyaka 3 ivutse n'ubuguma bw'ihene imaze imyaka 3 n'imfizi y'intama imaze imyaka 3 n'intungura imwe n'icyana kinuma maze yenda ibyo byose abicamo 2 abyerekeranya keretse zanyo nizatagabanijemo 12 ku kirengarenga Aburahamu arasinzira ubuticura ubwoba butewe n'umwijima w'icuraburindi buramufata umurongo wa 13 niwo nashakaga Uwiteka abwira Aburahamu ati menya neza yuko urubyaro rwawe ruzaba bashyitsi mu gihugu kitari icyabo
aho ni mu itangiriro kwa Abrahamu, Isaka ntaravuka, Yakobo ntaravuka, Yosefu ntawuhari, aba bantu bose ntibarabaho. Ariko kumva amagambo Imana yabwiye Abrahamu mu isezerano bakoranye. Umurongo wa 13, Uwiteka abwira Aburamu yaratarahindurirwa izina ati menya neza yuko urubyaro rwawe ruzaba abashyitsi mu gihugu kitari icyabo, bazakorera baho nabo bazabababaza imyaka 400. Nanjye nzacira Uwiteka iryo shyanga bazakorera, ubwa nyuma bazarivamo bavanyeyo ubutunzi bwinshi, ariko wehoho uzasanga basogokuruza amahoro, uzahambwa ushaje neza ubuvivi bw'abazajyayo muri Egiputa. Abo ngabo niba Imana yahaye iryo sezerano, ubuvivi bw'abazajyayo nibwo buzagaruka ino, kuko gukiranirwa kw'abamori utaruzura. Ikintu nagusubiza ku kijyanye no kuba byari biri mu mugambi w'Imana, Imana yahamagaye Aburahamu imukura muri Uriya Abakarudaya, imusezeranya kumuha igihugu cy'i Kanani, ariko imubwira ko itahita ikimuha kubera ko gukiranirwa kw'abanyamori utaruzura. Kubera ko Imana yacu irihangana, ijambo ry'Imana riravuga ngo igituma mbihanganira ni ukugira ngo ndebe ko mwakizwa. Imana iha abamori imyaka 400 kugira ngo irebe ko bakizwa, kuko gukiranirwa kwabo kwari kutaruzura. Icyakora ibwira Aburahamu, iramubwira ngo ubuvivi bw'abazajya muri iryo shyanga ni ukuvuga ngo uhereye ku rubyaro rwa Yakobo nyuma y'imyaka 400 nibwo ubuvivi bwabo bwagombaga guhaguruka muri Egiputa bugasubira muri bukajya i Kanani mu gihugu sekuruza yasezeranyijwe. Bivuga ko kugira ngo bajye muri Egiputa Imana yohereje Yosefu nk'integuza. Reka nanjye ngire undi murongo nongeraho hano muri Bibiliya mu itangiriro 45 murongo wa 4 kugeza 7. Yaravuze ngo Yosefu abwira bene se ati ndabinginze imunyegere. Baramwegera aravuga ati ndi Yosefu mwene so, mwaguze ngo njyanwe muri Egiputa, none ubabare mwirakaririre yuko mwanguze ngo nzanwe ino, kuko Imana murongo wa 7 akavuga ngo kandi Imana yatumye mbabanziriza ngo ibabesheho mugire icyo musiga mu isi, ibarokoze gukiza gukomeye. Murongo wa 8 haravuze ngo nuko none simwe mwanyohereje ino ahubwo ni Imana, kandi yangize nka se wa Farawo n'umutegeka w'urugo rwe rwose n'umutware w'igihugu cya Egiputa cyose. Ukuvuga ngo ahangaha bashatse kutwereka ko kujya muri Egiputa kwa Mose aprito kwa Yosefu ari umugambi w'Imana, none utubwiye uti ngo wamushyingira umukobwa w'umunyegiputakazi. Ubwo bwa bwoko bw'Imana bugiye kwivanga n'abanyamahanga. Bwa bwoko ubusanzwe bwari ubwoko kwabwo kuva kuri Aburahamu kugeza kuri Yakobo, noneho butangiye kwivangamo andi mahanga. Nta nubwo ari Yosefu guserega, na Yuda yarongoye umunyakananikazi. Na Yuda yarongoye umunyakananikazi ndetse no muri Maraki bice bibiri Imana ibigarukaho, kuko uwo munyakananikazi we yakoze n'ikosa rikomeye. Abamori icyo gihe bari mu bwoko bw'abanyakanani. Icyo gihe abanyakanani bari barashayishije, barakabije gukora ibyaha no gukorera izindi mana, ku buryo uwo munyakananikazi Yuda yarongoye we yazanye n'imana bituma ahumanya ubwoko bwa Yuda abuhumanishije ibigirwamana yazanye. Ariko nta tegeko bari bafite. Abantu bakunda kuvuga ngo Imana yacu mu Gifaransa baravuga ngo ni rasiste. Uretse ko binagoye kuvuga ko ari rasiste, kuko ikintu cy'uburasiste kizanamo rase, kandi abo bantu ntituzi n'ibara ry'uruhu rwabo dayeri.
ubwo ntago nta kintu na kimwe dufite gihamya ko abasemite bo batarabirabura cyangwa bari abazungu nta kintu dufite kibihamya ariko bakunda kuvuga ko Imana yacu irobanura ku bwoko cyangwa se kuhana abantu baturuka kuko yaje kubuza Abisirayeli kongera kwivanga n'andi moko ariko iyo witegereje ntago Imana yabahoraga kuko atari Abisirayeli Imana yabahoraga ibigirwamana yo moko yakoreraga ntaho byari bihuriye no kuba atari Abisirayeli ikibazo cyari uko ayo moko afite izindi mana kandi muri kiriya gihe ibintu by'umwuka byari bikomeye cyane ku buryo abantu bose bakomeraga ku myizerere yabo tugaruke rero twari tugeze aho Yosefu bari bamaze kumushyingira umunyegiputakazi babyara abahungu babiri Manase na Efurayimu ariko abo bahungu babiri urumva bavukiye muri Egiputa bavutse ku munyegiputakazi mu yandi magambo bavutse ari abanyegiputa kubera ko hari ikintu bita le droit du sol cyangwa se uburenganzira bw'ubutaka bavukiyeho noneho iyo droit du sol ihuye no kuba wabyaranye n'umuntu wo muri icyo gihugu uwo mwana automatiquement avuka ari umwenegihugu bivuga ngo aba bana bavutse ari abanyegiputa niba hari indangamuntu ubwo babarurwaga nk'abanyegiputa cyane ko bari abo umutware wo kwa Farawo twari tugeze mu itangiriro 41 niho Yosefu yashyingiwe hanyuma Farawo ikindi nyuma yo kumushyingira yakoze nuko yeguriye Yosefu igihugu cyose yegurira Yosefu utari umunyegiputa amwegurira ubutware bw'igihugu cyose hanyuma mu itangiriro 46 niho tubona bene Yakobo ndetse na Yakobo bose bamanuka noneho bakaza muri Egiputa baje ari abantu 70 gusa baje ari abantu abo mu muryango wa Yakobo 66 ariko ototari ababarwaga abagabo cyangwa se ababarwaga muri icyo gihe bari abantu 70 bose hamwe ubwo abandi nyine ni abagaragu n'abajani ibiki hanyuma bageze muri Isirayeli rero mu gice cya 47 tubona uburyo Farawo yagiriye neza Yakobo n'umuryango we arawakira ndagira ngo ho tunahasome dayeri sinzi niba wansomera mu itangiriro 47 uhereye ku murongo wa 5 ahaho ndashaka kuhavuga bumve ikintu cyabaye Farawo abwira Yosefu ati sona bene so baje wawe iyo ujya yiputa kiri imbere yawe ngo tuze sona bene so aharuta handi ubwiza bature mu gihugu cy'i Gosheni kandi niba uzi muri bo barukunyu ubagire abatahira b'inka zanjye Farawo abaza Yakobo ati imyaka y'ubukuru bwawe ni ingahe Yakobo asubiza Farawo ati imyaka y'uruzerero rwanjye ni 130 iyo myaka y'ubukuru bwanjye ibaye mike na mibi bingana n'imyaka y'ubukuru bw'abasogokuruza mu minsi y'uruzerero rwabo Yakobo asabira Farawo umugisha maze amuva imbere Yosefu atuza se na bene se abaha gakondo mu gihugu cya Egiputa aharuta ahandi ubwiza mu gihugu shira masesi uko Farawo yategetse amen na 12 Yosefu ahora agerera se na bene se n'ab'inzu ya se bose igerero uko abana babo bangana okay aha rero niho nashaka kumvikanisha abantu akenshi bavuga ko Egiputa yabereye umuvumo Isirayeli birengagiza ko Egiputa yabanje gutunga Isirayeli ndetse Isirayeli nk'igihugu ataravuka bakira abantu 70 mu gihe cy'inzara yabo mbere y'uko Egiputa ibabera igihugu cy'ubucakara yabanje kubabera igihugu cy'amahahiro wibuke ko sekuruza Aburahamu ubwe yari yarasuhukiye muri Egiputa ntabwo byibuka igihe bavuga abwirana na Sara ngo aze kubeshya ko ari mushikiwe kiriya gihe yari arimo asuhuka ajya muri Egiputa kugira ngo ajye guhaha kuko inzara yari yarateye kandi igihugu cy'uburumbuke cyari imbere yabo mu isi yose yari Egiputa icyo gihe hanyuma basuhukirayo ariko dore akantu nshaka kuvuga kabaye muri iki gice cya 47
ikintu cy'ambere nuko farawo yagiriye Yakobo n'umuryango we wose neza arangije ineza yabagiriye iranarenze kuko yaravuze ngo babatuze mu gihugu harusha ahandi hose ubwiza nuko uvuga ngo barebye mu gihugu bareba heza kurusha ahandi Gosheni igira inyigisho nyinshi abantu bakunda kuyivugaho ariko bibagirwa kugaruka ko Gosheni yari iri muri Egiputa na ahantu batuye baratunganirwa bararyoherwa barorora barorokera ariko aho hantu hari muri Egiputa aho Imana yabahereye umugisha kubw'iyo neza rero farawo yabagiriye dore ikintu Yakobo yakoze nkuko tubizi twese Yakobo niwe wiswe Isirayeli Yakobo niwe se w'igihugu cya Isirayeli cyose ariko mbere yuko Yakobo ahesha abana b'umugisha yabanje ahesha Egiputa umugisha kuko Egiputa yarayigiriyemo umugisha muri iki gice ku murongo wa 10 tubonaho Yakobo asabira Farawo umugisha asabira Farawo umugisha ntago yari kumusabira umugisha atawusabiye igihugu cye mu by'ukuri Egiputa ubwayo yahawe umugisha na se w'amasezerano sinzi niba ako kantu uri kukumva Isirayeli wabyaye amoko 12 ya Isirayeli ya Labeni yabenishije cyangwa yahesheje umugisha Egiputa nk'igihugu yasuhukiyemo kandi nk'uko yabyivugiye mu myaka ye yose y'uruzerero ntago yigeze abona inabi Egiputa yagiriye Isirayeli oya Yakobo yarinze apfa bakiri Gosheni bakimerewe neza nta kibazo na kimwe bigeze bagira aricyo cyatumaga Yakobo nk'umutambyi akomeza guhesha icyo gihugu umugisha hanyuma ikindi kintu cyabaye muri iki gice abantu badakunda kugarukaho n'ubundi mu gice cya 47 buriya ikintu kimwe gituma iki gitabo cyitwa Bibiliya kiba igitabo cyo kwizera nuko n'intwari zo kwizerwa ziri muri cyo ntago bigeze bahisha intege nke zabo muri iki gice nubwo 47 nubwo Egiputa yari yabereye umugisha Isirayeli aha ndagira ngo bize kumvikana inkomoko y'urwango abanyegiputa baje kwanga Abisirayeli inkomoko y'urwango rwatumye igihe Farawo yahagurukiraga Abisirayeli harabuze umuntu n'umwe muri Egiputa wo kubavugira kuko ibi byose byakozwe n'umufarawo wimye utaramenye Yosefu ariko hari ikintu Yosefu yari yarakoreye abanyegiputa kirabababaza cyane kuko mu gihe yakibakoreraga baramushimiraga ariko uko imyaka ihita bagenda babona ko Yosefu yabahemukiye mu gice cya 47 uhereye ku murongo wa 13 hari ikintu bita esclavage de Joseph cyangwa se ubucakara bwa Yosefu mbere yuko Abisirayeli bahinduka bacakara muri Egiputa Yosefu ubwe yabanje guhindura abanyegiputa bacakara mu gihugu cyabo bwite abahindura bacakara mu gihugu cyabo ariko akantu karimo kari kababaje nubwo bo bari abacakara bene wabo wa Yosefu Abisirayeli bo bari Gosheni mu gihugu kirusha ibindi ubwiza muri Egiputa ikintu cyabaye muri strategi yo kugira ngo mu myaka 7 y'inzara aba bantu bazabashe kubaho Yosefu yasabye abanyegiputa bose ko mu myaka 7 y'uburumbuke bazajya bazana igice cy'imyaka yabo bakayibika mu bigega bya Farawo bubaka ibigega binini cyane kugira ngo bijye bijyamo igice cy'imyaka yeze abanyegiputa bakisigariza ibyo barya ariko ibindi bakabishyira mu bigega byo kwa Farawo niwumva ko babizanira ubuntu barahingaga bakabizana Farawo atabiguze bazi ko bari kubikira imyaka y'inzara ariko reka ya myaka y'inzara izagere ikintu Yosefu yakoze muri iki gice nuko igihe cy'imyaka y'inzara yagiprofise kugira ngo anyaga abanyegiputa ibyabo byose anyaga abanyegiputa buri kintu cyose bafite hanyuma imyaka bari bafite wabishize baza kubwira Farawo ngo nabagaburire Farawo ati nimubaze Yosefu Yosefu ati nimuzane imirima yanyu ubwo imirima yabo bakaba barayizanye igiye kwa Farawo ibaye ya Farawo akabaha ibyo kurya kandi bya byo kurya nibo babibitseyo ntago Farawo yari yarabirabaranguyeho
agera ahantu ibintu byose bibashiraho imirimo irashira amatungo arashira abahungu n'abakobwa barashira ndetse nabo ubwabo bigurira kuba imbata za farawo abantu bashobora kubigura kubisoma muri iki gice cy'itangiriro 47 uhereye ku murongo wa 13 kamanuka ugakomeza hasi ariko nubwo ubwoko bwose bw'abanyegiputa bwari bugizwe imbata za farawo ibyo bintu Yosefu ntago yabikoreye abavandimwe be ibyo bintu ntago Yosefu yigeze abikorera bene Yakobo urebye bene Yakobo nibo bantu bonyine bari bari muri Egiputa batari imbata za farawo uri kubyumva noneho igihe kigeze Farawo mushya w'imye utaramenye Yosefu atangira gutekereza kuri ubu bwoko buba mu gihugu cyebo batari imbata nuko ubucakara bw'abisirayeli bwatangiye kuko Yosefu yafashe abanyegiputa bose abashyira mu bubata ibintu byose byabo bihinduka ibya Farawo ariko Farawo utaramenye Yosefu yimye asanga hari abantu batitwa abanyegiputa muri Egiputa nibo bonyine bafite uburenganzira bwo gutunga amasambu yabo igosheni mu gihugu kirusha ibindi ubwiza nibo bonyine bafite ubwiko ku matungo yabo igosheni mu gihugu kirusha ibindi ubwiza abyibazaho mu kubyibazaho bituma n'abanyegiputa bose babyibazaho kuko babangaga urwango rutewe n'icyo kintu Yosefu yari yarabakoreye ariko akirokorera bene wabo icyo gice cya 47 nicyo kintu cyakibayemo ibintu bitatu byabaye muri iki gice nuko Farawo yagiriye neza Yakobo ahesha umugisha Egiputa hanyuma Yosefu nawe agurira abanyegiputa bose kuba abacakara ba Farawo ariko ibyo ngibyo ntiyabikorera bene wabo bo abatuzi Gosheni mu gihugu kirusha ibindi ubwiza ya hanyuma mu gice cya 48 ubwo turakomeje tureba uburyo iki gihugu cya Isirayeli cyavukiye muri Egiputa kugira ngo mbere yuko iki gihugu cyitwa igihugu cyavumwe tubanze tumenye ko mu nda yacu ari naho hasohotse mu bwoko bukundwa bw'Imana twibaza ukuntu iki gihugu cyahinduka igihugu cy'umuvumo kandi tubona uburyo cyafashije mu kugira ngo ubwoko bw'isezerano buvuke kandi kugira ngo ubu bwoko nabwo butoranywe ntagaruka Imana irobanura ku butoni ahubwo igihe bari bamaze kugira ibigirwamana byinshi yahisemo ubwoko buzavukamo umucunguzi yahisemo abantu bazaza kubw'agakiza uzasome uriya mugisha Imana yahaye Aburahamu yaramubwiye ngo nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe ngo abazakuvuma nzabavuma baguhesheje umugisha nabo nkubahe ngo kandi muri wowe n'amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha bisobanuye Kristo Yesu kuko Kristo niwe mugisha w'amahanga yose nta kindi kintu Isirayeli twavuga yaba yarabereyeho isi umugisha atari ukuba umushorera wo kugeza ku kuvuka kwa Kristo kuko bari bafite isezerano ry'uko muri bo muri Aburahamu mu rubyaro ruzakomoka muri Aburahamu nimwe amahanga yose azaherwa umugisha hanyuma igice cya 48 rero Yakobo akoramo ikindi kintu ku murongo waho wa 5 twari twavuze ku bahungu babiri ba Yosefu b'abanyegiputa arangije yadobuta abana ba Yosefu ukomeje hasi aramubwira ngo abandi bana bose uzabyara bazakwitirirwa ariko ababona abanjye muri Bibiliya muzi ko dukunda kubona bagaruka kuri Efurayimu inshuro nyinshi ariko abantu ntibamenye ko Efurayimu ni umwuzukuru wa Yakobo umuhungu wa Yosefu ariko kandi Yakobo yaramwadobuse amushyira mu bana be bityo ajya kubaraga hari umugisha yahaye Efurayimu hari umugisha yahaye Manase nk'uko yahaye imigisha Rubeni Simeyoni Dani n'abandi bose bavukana ubwo rero turacyari kureba uburyo ubu bwoko bwaje kugwira ubwo noneho igitabo cy'itangiriro twakivamo tukinjira mu kuva batwereka ko ubu bwoko bwakomeje kugwira kugira ngo ntajya mu byanditswe byinshi wakwibaza uti ko baje ari 70 aba bantu babwiriye babyarana na bande wibuke ko kugeza ubu nta tegeko bari bafite ribabuza gushakana n'abanyamahanga aba bantu
abagore bamwe bashatse abanyegiputa, abagabo bamwe bashaka abanyegiputa kazi, abandi bakajya bashakashakana hagati mu miryango yabo, ariko rwari urubyaro ruvanze na bene Yakobo nabo basanze muri Egiputa. Hari ikintu kimwe gusa cyasabwaga kugira ngo niba washakanye n'umunyegiputa bakwakire nk'umwisirayeli, wagombaga gukora ikimenyetso cy'isezerano cyahawe sogokuruza Aburahamu. Niba uri umugabo gakebwa, icyo gihe bahitaga babakira mu muryango nk'abisirayeli, niba mubyaye umwana w'umuhungu mukemera ko igihe cyose muzabyara umuhungu muzamukeba, icyo ngicyo mwakemeraga babakiraga hagati muri bo nk'abisirayeli bagenzi babo. Ntabwo babaga bakivuga ngo uyu ngo we ngo urumva ngo ni igice cy'umunyegiputa ngo ni igice cy'umwisirayeli, kuko deja mu miryango yabo y'abisirayeli harimo na Efurayimu na Manase, nabo ubwabo bari ibice by'abisirayeli n'ibice by'abanyegiputa. Ni ibintu batajyaga batindaho kuko bari ivangavanze cyane. Abisirayeli rero bakomeza kugwira, bakomeza kubyarana, bakomeza gushakana nabo basuhukiyemo, ngo bwa bwoko buza kugwira baba ishyanga rinini cyane ritangira gutera ubwoba abanyegiputa. Aho rero niho haje kwima Farawo utarigeze umenya Yosefu, ari we nyine waje kubakoresha uburetwa. Ku kijyanye rero n'uburyo iryo shyanga ryavutse, ryavutse nyine uko bakomezaga bagwira, nibwo baje kuba ishyanga rinini. Ndetse na Mose wabatumweho ubwe, tubona ko igihe yahungaga ava kwa Farawo yagiye Imidiyani ngo ashakayo umunyetiyopiyakazi umugore we witwaga Zipora. Zipora iyo twitegereje usomye mu kuva ibice bine, hari ikintu cyabaye kuri Mose na Zipora kikwereka ko hagati ya Mose n'umuryango yashatsemo hakomeje kubaho ikibazo cyo gukeba abana babo. Hanyuma ngo mu gice cya kane nibwo Imana yaje ngo ishaka kwica Mose. Niba hari Mose yarashaka gukeba abana umuryango w'ukanga, ntabwo babisobanura neza. Icyo nzi cyo Zipora muka Mose abonye ibintu bikomeye, yahise gusimbukira niwe wakebye umuhungu we, afata isarabwayi aramukeba, abwira Mose ngo umbereye umukwe uvusha amaraso, ngo gukeba abana nicyo nkwitiye ibyo ngibyo, kuko abana babo bigaragara ko batakebwe ku munsi wa munani, ariko kuko yari yahamagawe n'Imana kugira ngo asohoze isezerano, kudakora icyo kimenyetso byari bimuteranije nayo. Barakomeza, tuzi uko Imana yahagurukije Mose, noneho barabaye ishyanga rikomeye. Mose ajya kubakura muri Egiputa kugira ngo abajyane muri Isirayeli. Muri iyo nzira rero niho bageze hagati Imana yenda kubageza i Kanani mu gutegeka kwa kabiri ibice byaho birindwi, Imana ibaha itegeko ryo kutongera gushakana n'abanyamahanga. Icyo kintu Yosuwa nawe akigarukaho, ariko Imana ibaha itegeko ryo kutongera gushakana n'abanyamahanga, ndetse barimo abanyamahanga benshi. Bakoze cya kimenyetso cy'isezerano cyo gukebwa ku buryo Imana ntiyari ikibita abanyamahanga ku masezerano. Bityo bajya i Kanani, Imana ibaha itegeko ko batazivanga n'ayo mahanga bagiyemo. Iryo tegeko ryarebaga amahanga bari kujyamo, ariko hari abantu nka Miriyamu na Aroni bashatse kubisubiza no mu gihe cy'impitagihe. Uribuka ubwo basekaga Mose kuko yashatse umunyetiyopiyakazi, ibyababayeho. Ariko iryo tegeko barihawe deja, Mose yarashakanye na Zipora kandi bariherewe amahanga bari bagiyemo. Imana irababuza ngo kugira ngo batazazana imana zabo bakanduza abahungu babo n'abakobwa babo, Imana ikabarimbura vuba. Turimo turareba uburyo iki gihugu cya Isirayeli ubwacyo cyavutse kivangavanze na Egiputa. Cyavukiye muri Egiputa ndetse kivuka kivangavanze n'abanyegiputa. Donc Egiputa ni igihugu cy'umuhungu witwa Misirayimu, umuhungu wa Hamu. Ubwo bamwe bayitaga Misiri, Egiputa byose. Hanyuma rero akantu nshaka gusorezaho kuri iki kintu cy'uburyo iyi nasiyo yavutse, sinabura kuvuga ko Egiputa y'icyo gihe yari igizwe n'abirabura. Icyo gihe igihugu cya Egiputa turi kuvuga ni iki gihugu cya Hamu, ni iki gihugu cya Misirayimu,
niki gihugu nyine cyitirirwa birabura Egiputa y'icyo gihe itandukanye na Egiputa y'iki gihe kuko Egypte y'iki gihe ubona abantu barimo mu gihugu cyitwa Egypte uyu munsi bamwe n'abarabu abandi n'abazungu abandi nyine biravangavanze ariko icyo gihe mu mateka y'icyo gihe turi kuvuga ku bantu babirabura bari batuye mu gihugu cy'Ahamu uyu munsi hari abirabura bari muri Egiputa uyu munsi muri Egiputa hari abirabura ndetse benshi kuko hari amateka y'uburyo kiriya gihugu cyaje guhinduka kuko cyahindutse ntago turi buyinjiremo ariko nibura kugira ngo bitumvikana nkaho turi kuvuga ibintu umuntu akuye mu mutwe aya mateka hari ya Bibiliya na civilisation égyptienne urumva ni civilisation yari ikomeye cyane igaragara nkaho ari nayo yabyaye andi ma civilisation yose yabayeho mu isi kugeza ubu habaye ikintu kubera nyine uburyo bafashe umwirabura bamuhindura nk'umuntu utuzuye nk'umuntu wavumwe ari ya mateka ya Egiputa nayo ntago bashatse ko yakwitirirwa abantu babirabura ku buryo ujye ubibona no mu mafilime iyo batwereka filime zikina ku bantu b'abanyegiputa ubona harimo ikintu kiri bizarre ukabona abagore b'abanyegiputa n'abazungu ariko wajya kubona ukabona basutse nk'abirabura kuko abanyegiputa nyine niyo barimo begzamini imibiri yabo ububona ko ari abantu basukaga imisatsi ziriya kwa file zari kwa file z'abirabura nk'uko n'uyu munsi ari kwa file z'abirabura nta bazungu bajya basuka kuriya rwose hanyuma bashatse ku ikintu wakwita ku blanchisa cyangwa guhindura abazungu abantu babaga muri Egiputa icyo gihe ariko hari umugabo umwe nakwita ko yabaye intwari cyane muri Afurika yarahagurutse n'umugabo witwa Cheikh Anta Diop ndumva abantu benshi bamuzi ni umugabo wo muri Senegal niwe muntu icyo gihe byari bikiburanwaho ariko niwe muntu warwanya urugamba rwa inkundura kugeza ubwo aba egyptologue bose bashyira hamwe bakemeranya kuvuga ko aba egyptien antique bose barabirabura yabaye intambara ikomeye ku buryo hari ikintu kigeze kubaho mu 1974 gikozwe na UNESCO Cheikh Anta Diop n'ubundi yavuze ko afite ibimenyetso byose ashaka kwereka abahanga b'isi yose by'uko Egiputa y'icyo gihe yari Egiputa y'abirabura hanyuma kubera ko urumva ni ibintu biba byarateguwe mu rwego rw'isi gushaka kwerekana ko abirabura ba bantu bagizwe ko batuzuye ba bantu bitwa ko bafite umuvumo kuba bagira civilisation ikomeye nk'iya Egiputa kuba bakwitwa ko aribo bigeze gutegeka isi mu bihe bikomeye nka biriya barabyanze pe ku buryo ku rwego rw'isi bashakaga kwemeza ko abanyegiputa bari abazungu ku buryo igihe Cheikh Anta Diop yashakaga gukora amarosherishe ye bajyaga banga ko ajya kumva z'abami ahubwo bakamwohereza urumva nyine kubera ko Egiputa ari cyo gihugu cyari gikomeye amahanga yose yazaga kugihahiramo ibihugu bikize byose bigira abanyamahanga benshi naguha urugero nk'aha mu Bubiligi dufite umujyi witwa Molenbeek Saint-Jean ugiye muri Molenbeek Saint-Jean nko mu myaka 500 iri inyumbere bakazaza kureba abantu bari batuye muri Molenbeek icyo gihe ni umujyi wagira ngo n'uw'abarabu ugiye ahantu hitwa Matonge n'urugero ubundi Matonge ni umujyi wo muri Kinshasa ngira ngo cyangwa ahantu muri Congo ariko aho hantu n'abakongomani bahuzuye gusa ku buryo hiswe Matonge ninanditseho rwose niyo ugiye kuva muri metro handitseho Matonge kuko abakongore barahatuye cyane nka nyuma y'imyaka 500 rero umuntu aje gucukura akareba ibisigarizwa by'abantu bari bahatuye ashobora gufata umwanzuro ko ababirigi barabirabura ariko siko bimeze nuko Matonge ari umujyi uhuriyemo abirabura benshi rero izo recherche nizo abantropologue bajyaga bakora bakajya muri ya mijyi yari yuzuyemo abazungu benshi n'abanyamahanga benshi ariko barabimye uburenganzira bwo gucukura ngo bakorere recherche ku bafarawo
hanyuma igiye kiza kujya rero Shekanta Diope abigeraho akora izo recherche ze arangije asaba UNESCO donc Shekanta Diope niwe wasabye UNESCO ko imuha abahanga b'inzobere kandi babazungu icyo gihe we yari kumwe n'undi mu professeur witwa Obenga hanyuma bajya ahantu mu cyo bise coloque ni nk'ihuriro bara debata bereka ibimenyetso byose ariko umwanzuro abo bazungu batanze muri UNESCO n'uburanditse urasekeje kabisa bashoje bavuga nyine kubera cyakintu cyo kwanga kwerekana ko Egiputa yaba ari civilisation y'abirabura batanze umwanzuro uvuga ngo biragaragara ko abantu bari batuye Egiputa muri iki gihe bari abazungu bafite uruhu rwirabura abo bise abarecoderme ngo ce sont des blancs à peau noire sinzi niba wewe wari bwamubona umuzungu ufite uruhu rwirabura hari abirabura nyine b'abanyamweru ariko nyamukara sindamubona bwari uburyo bwo gukomeza gutsimbarara kwemeza ko abirabura bataba barabaye abanyabwenge n'ibihangange bigeze kuri urwo rwego babuze uko babigenza ko Shekanta Diope yari yabatsinze burundu bahita bahimba iyo terime rwose ngo ubwo wabita nk'abanyamukara reka bariko tuvuga hari abantu bavukana ubumuga bw'uru bati abantu bari batuye aha hantu bari abazungu bafite uruhu rwirabura impamvu tuvuze ibi bintu byose rero dusoza iki gice kwari ukugira ngo tubereke bene data nta muvumu bariho Afurika muzi uyu munsi siyo Afurika y'icyo gihe Afurika yari igihangange ari inyamaboko itwaye isi yose ariko ku buryo n'indi mico yose y'Abagiriki n'izindi civilisation zakurikiyeho zagiye zihera kubyo Egiputa yari yaragezeho iyo Egiputa rero yari itwaye isi yari yarabereye umugisha abana ba Isirayeli nimo nasiyo ya Isirayeli ubwayo yavukiye ndetse ivuka ivangavanze na bene Yakobo n'abo bari barasanze muri Egiputa turakomeza rero mu kanya ku gice cya kabiri aho turebera hamwe noneho ikintu cyateye Imana guhana abanyegiputa ni abanyegiputa batumye ubwoko bwa Isirayeli buvuka niki cyarakaje Imana cyaje gutuma Imana ibahana Imana ibaho umugisha yahanye abanyegiputa cyangwa yahanye abanyafurika donc dutangira ubushize twavuze ko akenshi Egiputa nk'igihugu cyari gitwaye isi yose iyo bajyaga kuvuga Afurika bavugaga Egiputa kuko higeze kubaho na civilisation etiopienne nayo yakomeye cyane bajya kuvuga Afurika bakavuga Etiopia Afurika yakomeje kwitirirwa igihugu gikomeye muri cyo okay. Ubwo rero nituvuga ibihano bya Egiputa turavuga ibihano bya Afurika okay. Kwibutsa ko ab'Imana ikunda n'ibicyaha n'ibihanisha ibihano uraje uzakomeza kutubwira niba uyu munsi muneze igihe hari tugikubitwa cyangwa ibitugu byacu bikaba bikomeje gushya by'Abanyafurika ya Kalisa imana cyane reka tubwire abadukurikiye yuko intego yacu nta kindi si ukwigisha amateka ngabantu kuko amateka ntacyo yamarira umuntu ahubwo turashaka guhishurirwa Imana muri ibi bintu twiga ushize twabonye ko Imana n'ubundi mu miterere yayo yahozeho kandi zahoraho niyo mpamvu tujya no mu mateka yaba amateka y'isi tukareba kandi mu bintu nagiye nkorera ubushakashatsi twabonye ko amateka y'isi n'amateka y'itorero ni ibintu byagiye bigendana kuko iyo ushatse kuvuga isi n'itorero ntiryaburamo kandi ushatse kuvuga itorero n'ubundi amateka y'isi ntabwo byaburamo nimwumva rero tuvuze amateka ntimukajya ngo wenda ni ubundi bumenyi busanzwe hoya nabwo dushobora guhishurirwamo Imana muri ayo mateka ngo tumenye umugambi w'Imana ku kiremwa muntu no kuri iyi si Imana yaremye hari akandi kantu nshaka kongeraho niba turi kuvuga ibi bintu nibuke turi kuvuga ibizira byose Babuloni yakoze uyu munsi niba Afurika iriko ifatwa nk'uko ifatwa nuko Babuloni yadushyizeho icyasha cy'uko turi umuvumo twavumwe uyu munsi turimo turasenya ya consensus bo bagiranye hagati yabo
yo kuza bumvikanisha ko iyo Bibiliya ivuze Afurika ibivuze igihugu kivumye oya ibi byose tuvuze birerekana ko Afurika ubwayo atari igihugu kivumye ahubwo nk'uko umwana wese ashobora gukora amakosa koko hari aho Afurika yakoze neza hari aho Afurika yakoze amakosa hari aho Imana yayishimye hari naho yayigaye kandi irayihana umwe n'uko n'igihugu bibi n'ayo mahanga bishobora kubabaho kandi byagiye bibabaho n'aya mahanga yose iyo usomye muri Yesaya igice cya 20 ngira ngo niho bavuga ibihano by'andi moko ya kanalisi turagushimiye cyane wadufashe gusenga hanyuma zakomeza kuyikurikiyeho kugira ngo abantu bakomeze kumva neza umugambi w'Imana kuri Afurika n'ubuhanuzi Afurika ifite ihetse buremereye kandi iyo tuvuze Afurika tuba dushatse kuvuga umuturage wa Afurika umuntu ubwo ni ukuvuga ngo ayo masezerano ni umuntu yahetse nitwe tuyahetse yaba abadiaspora mwese bakarise muri iyo ngiyo ayo ni amasezerano muhetse natwe bari hano muri Afurika turayahetse kandi agomba gusohora mu izina ryanjye rya Yesu ni amasezerano yatuzanye abasigayeyo ni amasezerano yabasigajeyo twese hari isezerano riri kuri Afurika tugomba gusohoza amina haleluya hanyuma wadufasha tugasenga ya turagushimye data kubw'aka kanya ubuduhaye kugira ngo twibukiranye imirimo yawe myiza mana ntagari ugushaka kujya mu by'ubwenge bw'abantu ariko abatuka izina ryawe nibi baheraho kuko Babuloni yarabyitwaje cyane ariko Uwiteka iki ni igihe cyo kugira ngo ikinyoma cya Babuloni kigwe mbere y'uko Babuloni igwa izagushwe no kugwa kw'ibinyoma byayo byose mu izina rya Yesu rero ha umuntu wese umwuka w'ubwenge no guhishurirwa kugira ngo abashe kumva no gusobanukirwa ukuri kuri mu ijambo ryawe ibyo twahishwe byose ikiruta ibyo byose mwami ndakwinginze kugira ngo abantu bose bicaye bateze amatwi ubakundishe mwami wanjye gusoma ijambo ryawe kandi barisomane umutima w'ubwenge no guhishurirwa bitume bakubona muri buri gice muri buri murongo na ya masekuruza abantu badakunda kwitaho mwami nibayageraho naho uvuganiremo nabo papa icyubahiro ni cyawe mu izina rya Yesu Kristo amen reka dushimire abari badukurikiye bakurikiye ikiganiro kandi Imana ibahe umugisha dusaba kugira ngo Imana ikomeze kwishurira buri wese mu biganiro biba bitangwa kuri Iron TV urushaho kumenya umugambi w'Imana ku buzima bwacu no ku bugingo bwacu mu ruhande rw'umubiri no mu ruhande rw'umwuka kandi duharanire kugira karagiteri z'Imana aho turi hose duse nayo hanyuma tuzabona ingororano yabo hano mu isi na nyuma y'uko tuvuye muri uyu mubiri hari izindi ngororano reka tubabwire tuti rero mukomerere mu mwami mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi Karalisa turagushimiye cyane ku iki kiganiro duhaye Imana iguhe umugisha mukomeze kugira ibihe byiza azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yo kuri hano ku isi nawe inshuti yanjye aza kwandika ikamba